Salut les amis, mumeze gute? Nizere ko mumeze neza, nanjye meze bon, nari mbakumbuye cyane. Uyu munsi rero ndagira ngo mbereke masike nkoresha kugira ngo nkureho twa tuntu tw'umweru tuba turi mu ruhu. Ndatugira cyane hano na hano ku zuru. So masike njya nkoresha rero akaba ari iyi ngiyi, ndaza kwerekana izina ryayo. Ifasha cyane kuvanaho utwo tuntu tw'umweru tuba twatewe n'amavuta menshi aba ari mu ruhu. Yeah, so murabibona uko imeze. Yeah. So ntabatindiye rero, reka mbereke uko iraza gukora. Ariko mbere y'uko nyitangiza, hari ikintu cya mbere duheraho, ni ugufata amazi cyangwa se ugakoresha agatambaro k'amazi y'akazuyazi. Aya mazi yanjye rero arashyushye. Icyo ndakora ni ugushyiramo umutwe, sinshyiremo cyane kugira ngo uyu mwotsi ujye mu maso, ufungure twa twobo two mu maso hanjye. Ibi nibura ubikora igihe kingana n'iminota 5, 10 kugira dufunguke. Ukwitonda kugira amazi ntagutwike, nabwo ntushyiremo umutwe cyane. Iminota 5 irarangiye, uruhu rwanjye rusa nkaho rufungutse. Igisigaye rero ngiye gushyiraho ya masike yacu. Icyo nyikundira rero, iza ifitemo akaroso. So yeah, ni ugukoresha aka karoso, ntago uraza gukenera kandi wagura cyangwa se ukoresha intoki cyangwa ibindi. Uburyo rero ikoreshwa, iri kuvuga yuko ugomba koza mu maso ukamenya yuko humutse. Ikindi, ugafata ka karoso ukagashyira mu jar, nibura ukabanza ugakora test ku kaboko kugira mbere yuko ubishyira mu maso, kugira ngo urebe yuko urabona allergy reaction. So ukabirekeraho nibura iminota 20 kugeza kuri 30, kugeza iyumutse, then ukayikuraho. Yeah, uko ni kwivuga. Nujya kuyigura, nayiguriye muri Walmart, wayibona cyangwa se. Reka dutangire sasa igikorwa ngiki kiratangira. Urafata ka kantu gatoya usige mu maso. Okay guys, iminota imaze kuba 30, murabona ko byumutse. Igisigaye ni ukubivanaho, tukareba résultat uko zagenze. Okay, ni uguhera rero ku mpande zose, ushishura kugira ngo turebe uko wa mwanda wavuyeho. So namaze gushishuraho utuntu twa mbere. Yeah, urabibona ko iri kugenda yomokaho. Guys, sinzi niba mwabibona, ibi bintu ntabwo bisanzwe. Wow, sinzi niba muri kubibona, twa tuntu tw'umweru twose ngutwo. Maze kurangiza rero koga mu maso, nisizemo amavuta. Uruhu rwanjye, oh my God, rurasa neza cyane, ruroroshye. Sinzi uko nabivuga. Ibintu mbonye muri iriya mask ni ibintu bibi cyane. Niba wagerageza ukareba uburyo yagufasha gukuraho amagahese nk'uko nanjye yafashije, yeah, let me know down there muri comment. Kandi niba uri bwo bwa mbere.